muhungu wacu kwatiraniye kuzamukorera iki ariko amugabe wagiye undekera umuhungu kari yes we igenge ni ibiki yes kristo ubuso unyigishije umwana ugurara ni igenge nyine ntushona se tugenda hey ob ob the same blood entertainment b y I n a aje aje yene yegukora ibara baby gabina na mababa igishaka baguhe katubyine paka none byo kubona sima ubundi sister umugeze hehe yararasha nje cyo iki kigoryi aha ngo ni igiki ariko byo aba ari nakadage akubitewe nuko no mwakize nabwo kunameze uriya ni umukristo yuzuzanya n'umusaza byatare pamurebya mana hagova ngo nikajuga iterera urana cyagishye iki cyabo cyane nipize njuga ipige njuga gipige njuga njyana mu mirongo ngize ngo njye ku kibaza ya gahonda ta tsanga ni kiro kureke yavuga mirongo ya 2 ya zayo matayo byambayeho ntago ari byina hi Rwanda mwa basore byihorere yagiye ni tretere indaye nabira bikobwa bishiki byawe byo cyane sha muho kuko bavuze yuko akumira ari amafuku y'ingurube none se ubundi ibintu byinda ntago mbigushimaho gwe ko nkwe kubura twabikishamo ahubwo tujye no kumureba bavyarano bacomokiye imitungo rikadiri uri umucishemo araza kubyumva sha ahubwo wowe kankwereka ikintu ushaka kunkorera turashaka ngo turi bigiye tumwitwarize ngakana nta nubwo gwe buri ayo ndaje mushakira amazi arimo sibo kabisa ubundi rero ni kugirango akintu twikomereze gakinyi mbuye kumfunkurira malex unsanga next ex dusangira mana y'Rwanda ashinga imana ya mayina ngatirira ngatora kino kandi kikiraranga abanyiga mu bitanga cyangwa twose mu makoro sinje kwene kidamu cyanjye nakagaye imana yo mwinjye ya mayida twa Babiloni rwo ntezigenge zanjye tuba turi kumwe akubundi vie waje upfu ariko mana yanjye ataga karongora imishiko iyo nza kumenya ko nashakanye n'umugabo mu Babiloni nkawe nako ngo ni umupastor umugabo utazi kurya na matu uraburiza cyana cyanjye genge baragusiganye se n'ibicomokereje Wanye si tronki chomo kirase shu What? Dakora she's pregnant. Bli bam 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 bam. Movie star. Ako genge shanze mvugiye. Nubwo tugiye mu rugo. Hari amategeko ahagenda. Ujye wakurikiza icyambere kujya ntibirimo icyakabiri kunywa ku gikomo. Byo nana kwica n'umutwe mu shyira hasi. Ngiye kukugirira ibiki? Tugiye nta biryo bijyanye. Ngo ndamuguha umujyana. Malex unsanga next ex dusangira kalolex wendi mitsi disi yatuma turukora remix naribi na byinshi na piki na bipe disingo ndi searching aho shaka undi mutipe umutwe kumusega amaso areba ku gisenge ubuzima utari modore niyahuje ifege unyita fake friend nkuhengereza mukenge yes mfungurire ibi bepesi sigusaba gukunda na tubikore magenzi nunyumve nabi niko nkumbura nge sibisheje Wasisi wanera bawita kuri umujyana wawe Apo namanya ndibanere ngiye dushye Ndagashkwingi This is boss music Govi Surprise Hey It was at this moment he knew he fucked up Oh shit, oh, shit! Hey! Yabi! What? Yabi! Funka! Nibiki! Bomba class! Anje, maze giye mukunda buriya. What? Ngire cyakora pe. Bafuna ka cyo mushake n'ame cyamuya. Je buriya ndashaka kudukunda na kugira umugore. Ubune hagusaba nkagukwa nakurongora kumugaragara tugatera n'igikumo. Ngurongora urongora. None opera uvite niyo gushaka umugore wo kurongora. Icyoga. Ugize boss. Nyine buriya ntaga ari ukurongora gusa ahubwo sako sumuri no bya kurongora undi ni cyagure babereye. Umunyemere. Ah gututuma hagututuma. Mu butaka ga guhemba imvura. Kandi kwa bazanye here nyise. Gukacucuma nkora hamwe ubutaka bwaguye mvura gacucume bene wayo Hebe njewe Njewe
ngende mu kire. Ina bose baranze ibyo mfite muri. Mfite n'inzu. Kaninisha. Ahubwo. Nuko mureba na gasa mu cyane. I'm going to go to the house. Nifuza karinje nawe tekanje now cyangwa se wowe nanje nifuza ko wambera urubavu yewe mbona tuberanye yes we amutira simushuti wanje umuhungu n'umwana we yaba we yibaho kwizi baho we kiramuhungu yewe cyangwa ngwe sunda bigenza nkera kama darishimwe I'm going to go to the house. Gawo te bo kanyaru kigiko Nyaru nyaru ka gose nwa Atendi cha ndayi kunyura This is Boss Music Govi AOB Danila Pen Kwaja kungira kumura ukabunzi zuta bimbire ndabigirane ayarize mburu kwa bigenza Oh Sheri hey you come ndabigirane ngana yarize mburu kwa bigenza ni wowe nafataga ngigice cyose Nuragiye nukuru nsiza hatabona Wahora kubiyeza kutazigera unsiga Mu byiza tuzamana no mu bibuzi hangana Nanjye ndarahira ngo iteka nza kurinda None dore ugiye unsigiye n'uru rubyaro Would you come back, honey would you come back Nobody can impress to your kid Would you come back, honey would you come back Nobody can impress to your kid Kwaja kungira kumura Ukaba unsiza utabimbwiye Umwana yarize mburu kwa mbigenza Ndabigirane Umwana yarize mburu kwa mbigenza Urebya gahinda kurubyara wansigiye Wenda byakwibutsa ko Ufite impuhwe za kibyeyi muri wowe Turashutinga filime yacu yitwa Derira Kapani Siri tuzabaha ibintu biryoshye noneho birenze n'ibyo twabahaga murabizi ntabwo tujya turasondeka abakunzi bacu iyi filime tuzatwicisha kuri F1 Rwa TV buri cyumweru tubemereye ko tuzajya tubacishizaho episode imwe ni filime ikoranye ubuhanga irimo abastari batandukanye irimo umustari muzi nka Hilary wagaragaye muri filime yitwa Intimba y'ikinyoma murayizi iri kuri F1 Rwa TV ndetse n'abandi bastari batandukanye turimo turafatirwa amashusho n'umukameramani wacu umuhanga wacu mu DOP bamwita Sokwekwe muramuzi mwese yaratwitse ndetse Rwamagana Kigali
ahantu hose bashishikarije rero gukurikirana ibihangano byacu n'ibihangano byubaka n'ibihangano bifite message nzima byatanga urubyiruko abana batoya ndetse n'abakuze icyo tubasaba ni umusanzu wanyu mujye kuri channel yitwa F1 Watif mukande kuri subscribe mukore like ikindi comment zanyu zirakenewe ubuge ibitekerezo byanyu ni nkunga ikomeye kuko tumenya neza abakunzi bacu ko ari abakunzi bakadasohoka badukurikirana tukumva ibyabo buri kimwe tukagikurikirana turabakunda cyane rero murakoze Umatira kugushaka ndavuga ubukene uti ibintu birashakwa urabyirengagije kuki wibagirwa vuba wenda nijya mubi ndemera amakosa nkiriwe garukira abana ndibu kuki nkiriwe Wese kandi ubaye iki? Ako noneho iby'uru rugo iwanyu bimeze bite? Uteye muko, koma nini kugira mu mezi? Ibise kare kuruka kandi yabaye iki? Aha, igikombe cy'indege. Bada, akirano ndebere. Bite byawe ye muko Bite bite iki umuhungu wanyu yarantenda urugo rwanyu rukanye Iyo ko tsanze rukanye Atakana ntire Ntamba basira Usanze ari kuruka se nureba bazanya mata ubwo nayo babona baraye muteye Oh shit oh shit Ari kuza honja nahora ganya Surprise Hey at this moment he knew Ayiwe inonda giye kwihubuzamo